Ninjye muntu wahora agahamagara mu rugo. Naba nikopesheje n'umunyu nkabona ahamagara iraje. Ngo njye kwitaba mu kagari, njye kwitaba mu mudugudu. Mubunza amadeni yarangisha, aho mfashe umuceri, aho mfashe cyose baza kuntera mu rugo. Mfite n'indi igeze mu ryinyo, ntafite n'igikoresho cy'umwana. Mvuye kubyara mbura icyo kurya n'imyumbati. Ikiguma cyongera kirashwana ukayago. Komera. Ndi njyenyine. Komera cyane. Ndi kumwe n'abana gusa. Yes, reka tubasuhuze bakunzi ba Yago TV Show kandi tubahe ikaze mu biganiro byacu bya buri munsi nk'uko mumaze kumenyera ko tubageze ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi turi kumwe n'umumama. Ni umumama araza kutwibwira birambuye, ariko amwe mu mazina ye harimo Neema. Ni umumama wahuye n'ubuzima bukakaye cyane. Ni umumama wavukiye mu gihugu cya Congo kubera amateka y'igihugu cyacu murabizi. Ariko igihe kiragira baza kuba mu Rwanda mu karere ka Nyabihu ahitwa kumukamira. Ni umumama ufite abana, niyo mpamvu ndimo kuvuga ngo ni umumama. Hanyuma igihe kiragera urushaka rumwerekeza mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare, by'umwihariko mu murenge wa Gatunda. Ubu ngubu niho yibera cyangwa se atuye. Afite story, afite inkuru y'ubuzima aje kudusangiza. Ariko kandi ndifuza ko abantu mwese mukurikira Yago TV Show, ndifuza ko tumutega amatwi. Ndifuza ko tumutega amatwi tukamwumva. Reka tumuhe ikaze kuri Yago TV Show, turakwakiriye. Amazina yanjye murakoze cyane. Amazina yanjye ni Mukarugwiza Neema. Navutse mu muryango w'abana 10. Abahungu batanu, abakobwa batanu. Yego. Twahirwa no gutunga abasaza bacu. Abahungu batanu barapfa. Mu gupfafaga impfu zitandukanye, bapfaga impfu zitunguranye. Uko nari nkiri umwana ko nta muntu mama yigeze arwaza ngo abangwa aramurwaje, atabaza amurwaje. Mama ubwo muri abo bana bose narigaga, nari mfite imyaka 17. Ni umwana w'umukobwa, nari mvuga ngo nzagira ejo hazaza heza. Ni ukuvuga ngo niwe wavutse mu muryango uri umukobwa gusa? Turi abakobwa batanu, abahungu batanu. Abakobwa batanu n'abahungu? N'abahungu batanu. Abahungu bose barapfa? Barapfa. Oh my goodness. Siga turi abakobwa batanu. Bapfiriye Congo cyangwa bapfiriye mu Rwanda? Igihe kigeze kugera batwara abana muri Congo cyagiye cy'imyaka yashize cya Barurankunda, hari abagiye ntibagarutse. Twashyinguye batandatu, ntabwo twabashyinguye, twarabuze na n'ubu. Imana nyizi iherezo ryabo. Mukomere. Narigaga rero nza gushaka, ariko nshaka mu buryo buntunguye. Kuko iwacu barateruraga cyo gihe cyacu. Mugabo aza kunterura n'ubwa mbere, ntabwo nari nzi Musanze, sinari nzi i Kigali, nari nzi ahantu bita mu Gishwati gusa, kuko ariho twahingaga bantumaga. Ndagenda mbonye mu mujyi bwa mbere, nageze i Kigali nshaka nyine mu buryo butunguranye, ntaraganiye nawe gusa yari nshuti yavuganaga na papa bisanzwe, kuko twanya afite ikigo cya Mukamira. Avugana na papa ko nta gahunda mfite yo kuba nashaka mfite iyo myaka. Nari mfite ikivumbuko. Ubwo ngeze mu rugo kwa mabukwe, mabukwe ntiyankunda. Nciye muri make umugabo wanjye, papa amaze kumenya ko nashatse, biramubabaza yanga umugabo wanjye. Nari ngeze kwa mabukwe nabo baranyanga. Gusa umugabo akomeza. Ntabwo mwigize mukundana, warateruwe, ntabwo wigize ugira igihe cyo gukundana n'umugabo wawe. Niba twavuganye nk'iminsi tumubaramutse wiriwe, nta bindi bintu byo gushaka nari mfite, ko nari nk'umwana mutoya. Nta n'ubwo mwari mwagakundanye ngo mugirane ibihe byo kuvuga ngo turakundana. Turakundana, wenda rangurana fanta, oya. Ntabwo byabayeho. Ubwo hageze aho nimara gushaka, papa aravuga ngo ningaruke. Abana bati ntabwo baraye ku mugabo ngo nari nk'umwana mutoya. Urumva n'urugamba rukomeye. Hano kwa mukecu kwa mabukwe ntibankunda, n'iwacu papa yanga umugabo ngo nkiri muto, kandi aribyo yarantegerejeho ejo hazaza. Wenda kandi se ukiri aho yagutwaye gute, yaguteruye gute, kandi papa atarigeza yarambwiye ngo ninjye mu modoka wa meri ifite imvuye ku ishuri, ngenda gutyo sinagaruka. Wow, bahita bakujya, ahita kujyana gutyo, ngenda gutyo. Kubesha ni icyaha, niko nagiye. Nuko warongowe muri make? Nuko narongowe. Nagowe wiseka maze kuvuga ngo ndarongowe, maze kurongorwa ndagiye. Nari nkiri umwana ntazi guteka, ntazi guteka ibirayi n'ibishyimbo byo guteka imiceri, ntabwo nari mbizi. Twajyaga umuceri ku isabato kuko mama yadukumbuzaga ko turi abadivantisite. Ubwo muganyigisha guteka yari aho twarakunda, nyine yahise binzamo
ndamukunda nuko mbyara vuba vuba demi wite mfite umwana demi nefuye nayo mfite umwana demi njye rufite abana njye abyaraga vuba vuba nkutazagira nkutazahirwa hari n'urushaka ariko nako ubu wabyaye abana bangahe abana batanu ufite abana batanu Nuvuga ngo umwana wa mbere wamubyaye ufite imyaka 17. Yirindwa afite 17 nawe. Wow. Twanaresha utubonye ngo turakurikira ntamenya ko yange babyara. Ubwo hagezaho umugabo we kavuga biranga aravuga tera bambwiye ngo mutara hari ubuzima bworoshye abangiranye mu mutara. Mutara mu gihugu numvaga umutara nyine ari umutara nyine bajyaga bavuga ngo umutara kajyana umutara mwiza ariko umutara ni mwiza ahubwo aho dutuye niho haba hari ko navuga ndagenda ku mwana wa gatanu umugabo atangira kujya hinduka ariko hajya mbibona neza umuryango wabona ubifitemo uruhare nyine haramukaza ngiye bakanantuka rimwe bakahamagara bakantuka ntazi iby'iki bakambwira amagambo akomeretsa n'aya nabaza ngasanga na magambo akakaye ngabona tuza ntaho najya data ntiyanyemera bene ndabyara bene mama ntibansura ntibaze naho ntibutuvugana ntabwo ni mama uzaho ntwe cy'umuntu umwe uzaho ibi byaterwaga nuko umuryango utari warakunze umugabo ariko kandi nawe ugeze mu muryango w'umugabo ntibagukunda no baranyibirinduka oh my goodness kuva ntarababaye wahamye wagumye hagati kabisa nk'ururimi ndavuga nta hantu najya tereka nshika amahubwo ndabe icyo nakora yego umugabo arahinduka aza kugenda burundu ntiyagaruka aragusiga twaracuruzaga nacuruza abanje gucuruza ibitenge ntacyo ntakoze yego ngiye kubona mbona rero Eden dufata amafaranga muri banki twongera ubucuruzi nye ducuruze nshaka icyo gukora umugabo aratayatwara ansiga muri uwo muriro wa banki no gutunga aba bana mfite n'inda nshayago hari iyo umuntu akwangisha abantu bose wari ubizi Rwange byambaye. Nari ntwanye n'umubyeyi na n'ubu. Nakoze ikiganiro ahantu akajya afata ya ntuza yanjye akacyohereza umuntu akamugana ibyarandi ako yakunda gura nteranye n'umugabo buri munsi. Kavuga ati wenda gihaye yago andikaye comment. Ajya gusanza comment ni ibitutsi nta nicyo ningeze ngira gusa umwe wa rubava mbwira ukuntu yamuhamagaye amubwira ibyo yandikaho bitamenya ko ari wagiyansereza hehe kuri ntuza yanjye kuri cya kigano cyangwa nyine aniko komenta ntuka ariko hari umugana abantu baca sinzi ko bukwiriye babanga umutingito w'ikibo nturitura wese babona ujya muri toilet ushaka kujya kuri toilet ufite umuhindo ukagira ngo wese yariduka ukayisiga ihagaze kwa kundi nange niko byamberaga arafatanyangisha abantu bose nsigara mpagaze kubera icyo kigano wakoze n'icyo cyambabaye byabaye mbere nyangabira kajya ntange n'umugabo buri munsi icyo cyambabaje ngiye kubyara umwana ndi mu bibazo njya mu buyede mfite inda abandi bagata bakajya kurya njye nkajya gusenga apfuka muri wese yagise hari gusenga imana ati mana ubona ko nacyo mfite njya gusanga umugore ndarya undindira abana kubera ubwo buzima mfite nabakoraga ubuyede mfite ubuzima bukakaye turya ubusa kabaye yaragusize kandi na banki nyasamira ko mfite wese akagurisha nkishyura banki kandi mfite n'inda njya kubyaye ndimberayo nayo byaye amezi 11 mama wagize uwari kunsebya akajya yigeze kumbwira ngiye guharambwira ngo uzabyara uko mbishatse byandi imana ikora bampaye umurongo wo kwivuza njye numvaga wenda ko ari ibisanzwe ariko ambwira ngo uzabyara uko bishatse abinyibwira mu isoko mpera ko nshaka umuntu njya kwivuza yago umuntu arakuzira akakwanga ntacyo wamukoreye akakwanduza akakwambika umwambaro mubi kugira ngo wiyambure uretse kirisito wonyine ukwambura aho undi muntu wakwambura umwambaro umuntu aba yakwambitse mba muri ubwo buzima ni njye muntu wahoraga ahamagara mu rugo naba nikopesheje n'umunyu nkabo ntahamagara iraje ngo njye kwitambuka ku kagari njye kwita umudugudu mu bunzi amadeni yarangisha mfashe umuceri aho mfashe cyose baza kuntera mu rugo mfite n'indi igeze mu ryinyo ntafite n'igikoresho cy'umwana uretse ko imana ntijya ibabaza umuntu iteka buryo najya kujya kwiraca nunabuza aho njya nahamagara umuryango wanjye birakureba wirwarize ntagende kandi bose barifite singire n'umwe wandeba nkabahereza nkifotora nk'ifoto nkabohereza ndi kugikwa ati murebe ukuntu mbayeho mwe mwandengera reka da wagiye nuyireba imana bo kabyara ngo n'abakobwa bayubaha nibwo ntagiye kwa kiriya kiganiro kwa Gerard Imbabazi tumushimire cyane imana yo mu rurembo igihe umwe mu bishutagabanyije mu byo akora byose
umugisha muramusabira no kuzana umwami Yesu bwazabagarutse kuko ibyo mwese byarabigwije ntawe akora byiza n'ejo twamuvuzeho Gerard imbabazi mushimira Imana imuha umugisha kandi ikomeze kumutiza imbaraga naramuhamagaye baraza guteza cyamunara kuwa gatanu yego amatambwa atinguye no wihuta hanamuzi ngezeyo ntago Imana ishobora gufata urwo rusaku rw'abantu umva ngo banditse ku comment igafata rwa rusaku rwabo igahitira mu gifateka niko byangendekeye ubwo kisohoka umuntu ama amafaranga inoti y'igihumbi nabuze megabyte sinzi uwo ari we hari hose Imana imumpera umugisha yego undi ugiye ampa sinitaye mu byo kuwambara sinitaye mu byo kurya najyaga njyana kuri banki ndeye ko bandika ngize amahirwe agezeho 400 ko nacyamunara irahagaze nuvuga ngo yagusize mu ideni ry'ibihumbi 100 magana arindwi mirongo icyenda ubwo ni 800 katubare 800 umaze kubona 400 urabora andi 100 kugira ngo ideni rya banki urimaremo ibyo kurya byo ubundi iyo ufite iyo utuje ikintu ukoze cyose kiraguhera iyo mfite aho ndambika umusangwe nabonaga konsora bari abana bari batandatu n'andi babiri babana b'imfubyi mbendera nareba ukuntu baransora mu nzu n'abana barindwi baramukazi banjye bandebe andi wa mubyeyi utahe utajya uhembwa nk'abandi ngomba ngo umuntu arampemba peruka guhembwa na mama atari yarwara ku bana babiri ni wa mubyeyi yago nigeze kugira inzara irajyana ashaho yago yewe yarandiye ma yane hamva amenya ari kunyeganyega kandi mfite inda mvuye no kubyara bambaze kuko bamvanye gikigira bizi bya kinyarwanda bamba agasanga baranyanduje ntibararabiriye narabisimbutse sumbaze ku bitaro bya gatunda babinkuramo maze kubinkuramo mvuye kubyara mbura icyo kurya n'imyumbati ikiguma cyongera kirashwana ukayago ndi njyenyine komera cyane ndi kumwe n'abana gusa ariko ndashimira Imana yigejeje ikora ikibazo mfite rero navuga nti uranyumvikira bose iyo kabyara umuntu wese wankoraho umugisha shaho garuza iriya nzu mujye mu maboko y'abana banjye wenda nkomeze nc'inshuro ngira icyo nkora niyo nakomeza nkakora ubwo bayede kuko ntacyo buntu nkwadiwe n'ubu yari yaransatuye hano ngakora ibyo nkora ngatunga abana ariko ngize nte ndi mu nzu yawe n'ubu umugabo ntarongera kuvugisha ntabwo aramvugisha ariko mu rugo iwabo w'umugabo ntibarongera kuvugisha yewe baranyanga kurageze guhamagara muramukaza na mwana se ko nabyo ndi kumvitara bya gatunda wansura ngo nta gisoro cyanjye yanzanira kishwe n'inzara ku bitaro nimugaburirwa n'abari mu bitaro ntafite n'umurwaza nageze aho mbona uwansinyira n'abyaye umuganga aranyishingira aransinyira nyakibaga ati ngenda n'upfa nuko n'ukira nuko mbona mvuye kwiseta amahoro uzi abana banjye bari kwiga ubuzima burakakaye ariko nzi ko mu ijuru hari Imana itabara mu ijuru hari Imana kandi Imana irakora ikorera mu bantu njyewe ndimo ndabyumva ko gutabarwa kwawe kwageze hanyuma abantu mwese murimo kora kino kiganiro uyu mumama mureke tumushyigikire mureke tumufashe aba Big Energy abantu mwese mukurikira Yago TV Show abantu mwese mwamaze kwiyandikisha kuri Yago TV Show ibihumbi 400 n'amafaranga make cyane ku muntu ufite umutima utanga kubera ikibazo no mu mama afite iki kigano ndaza gushyiraho nimero ye araza kwitubwira tuyishyireho ariko wisuzugura 500 wisuzugura 1000 wisuzugura 2000 wisuzugura 10 wamugiriraho umugisha yavuye mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Gatunda ni hafi amasaha 4 cyangwa 5 gutyo amasaha 5 kuva kubera ko yashakaga kugirirwa neza mureke rero urugendo yakoze niruze kubimfabusa ndagira nema ndagira ngo nawe wizere wize umfashe kwizera urabona ukuntu umuntu abwira mugenzi we ngo mfashe na telefone cyangwa mfasha kino kintu ndagira ngo umfashe kwizera wowe ugiye kumfasha tugire kwizera nta Imana igihe babaza umuntu iteka yego kandi ifite inzira nyinshi yacisha mu bya bikagenda neza ndabizi nange nicanze ko nizeye ko Imana yagiye ikora nkazagaruka nje gushima bamfashije nabangiriye neza ubuzima musa nkunda gutera story nkunda kunezerwa nuko ari ise yanyikaraze nuko ari ubuzima bwa yego yego biragaragara ko utari umuntu mubi kandi ufite imana ntuzayiveho imana yawe ntuzayiveho uzakomeza uyizere imana yemeye ko uhura na Gerard Imbabazi wari ufite ideni ry'ibihumbi 100 ngahe ukaba wakuyeho kimwe cya kangahe ukaba ugikuyeho hari n'abanyambitse kwa Gerard wow bajye bangura igitenge nibi nambaye ni umuntu w'umumama wo muri ambasadazi wa Kinguni reka dushimire abantu mwese mukoresha imbuga nkoranyambaga
mu guhindura ubuzima bw'abandi. Dushimira abantu mwese mukoresha imbuga nkoranyambaga mu buryo bwiza bwo gufasha abandi. Tunenge tunagaye abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga mu gusenya iby'abandi bubatse. Turabagaya cyane, niyo mpamvu twatangije gahunda yo kurwanya imikoreshereze mibi ya social media. Hari abantu benshi, hari abamama benshi, hari abapapa benshi, hari umva ingeri z'abantu zitandukanye bakeneye akaboko kawe. Bakeneye kumva ijambo ryiza rivuye iwawe. Bakeneye kumva bahumuriza kuruta kujya kuri live cyangwa space cyangwa YouTube gusebya umuntu. Oya, hari ibindi bintu wakora bikagenda neza ukabona n'amafaranga. Nose ikigano wakoranye na Jared Mbabazi sinabonye abantu baranakirebye. So it means something. Niba ushaka gukora ikiganiro cyiza kikarebwa, wikumva ko ushaka gukora ibiganiro biba aribwo ugomba kurebwa. No, ibiganiro byiza warebwa kandi ukaba wanafashije nabantu kugeza amagingo ya nta kintu ukora, nta kintu ufite ukora, nta nakazi. Ntacyo nakoraga ubuyede. Ariko mu ino minsi namaze iminsi ngwaye umugongo wari waranyishe. Namaze iminsi ndyamye no kubona transport n'Imana anshiri inzira. Ariko Imana iriho, ndayizeye cyane. Hari benshi agiye irengera, nzi no muri biriya barahari, nange nzi ko izandengera. Yego. Kayishima. Uyu izakurengera humura. Izakurengera humura. Ndashimira Judith ahari. Imana w'umurembe mumpera umugisha utagabanyije. Umugisha mu byakora byose. Judith ni nawe watumye tumenyana koko. Ni nawe watumye tumenyana. Nti Judith njye hehe. Atereka nkwereke. Hari uwo nasabye ikiganiro arambwira ngo njye kwantuza. Kwande? Kwa Rutayisire wansengere. Wasabye umunyamakuru ikiganiro arakubwira? Simuvuze, ariko Imana irihangana koko. Nkababwiza ukuri yabo. Namwe onenge ngo reka njye kwa Rutayisire ngo bansengere. Ngo bagusengereze kubera ko byagenze. Maze ngo Imana igire icyo ikora ibikemuye. Wow, kandi umusabye ko yagira icyo akora. Mpita mubwira nti inzira yo gusenga ndayizi. Ariko ntabwo Imana ituruka mu ijuru ngo irahantu yahabwe binyura mu bantu. Ahita nkupa. Oh, pore sa. Ibyo Judith amubwira ati mva mfite umuntu wanjye. Reka mubwira Judith hari mu mahanga, Mana we umwiteho. Njye mva gusenga kwe. Abaraduhuje kabyara. Wari uzi ko ngomeze gute nyine? Naga numva useka cyane. Simbona umuntu useko wari. Njya mbona amafoto yawe nkaga nkanda ngo nguhera yikiye ko ntazi. Njya mbona niyagufise bayago ko ari benshi. Ariko njya mbona nyine hari ukuntu ubona ugahita umumenya. Nzi wayago ni umuntu ukuze ubyibushe ubyibushe. Njye gusanga none nsanze ari wowe. None wabonye bimeze. Imana ntabwo icyubahiro ko nkwicaye imbere, nabyo ni iby'igiciro, ntabwo wapfa kwicara. Amen. Hari umuntu wambajije se ngo kujya kwa Gerard bigombera iki? Ntibisaba igisekuru. Yarambwiye ngo kwa Gerard wageze ute? Ntibakubaza igisekuru uvukamo. Igisekuru cy'iyo ntabwo bacyumva. Wagenda ukivuga kumva utakwa igisekuru cya Gerard bakaguhagarika. Yaratetse ko nyuma nza kumusobanurira. Ko kubageraho ni iby'igiciro, ntabwo bihira benshi. Kandi kugira ngo ugereho binahire, hari abagenda bakagitanga ntihagire icyo babona. Njye njya kuyitana abantu, Imana njye guhaguruka, Imana njye kwaya gutanga ikiganiro. Ikiganiro cyanjye gishorerwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Ukireme ugikomeze aho nategwa hose, Mana umbere inzira. Amen. Ntagire icyo mbona nzagushima. Naje maze gusaba iryo sengesho. Wakoze cyane. Ngahari ijambo rero wavuze, reka turigire ijambo ry'umunsi mu biganiro byacu bya buri gihe kuri Yago TV Show. Tugira ijambo ry'umunsi, ariko ni ijambo riba rishingiye kuri Bibiliya cyangwa ushobora gusanga muri Bibiliya. Kubera ko zimwe mu ngamba dufite nizo kugarura ubwoko bw'Imana. Niko kuri. Yego. Imwe mu ngamba dufite munabimenye. Imwe mu ngamba dufite hano kuri Yago TV Show. Dufite gahunda, dufite n'intumbero, dufite n'intego yo kugarura ubwoko bw'Imana bwamaze gutana. Kubera ko hari benshi bababaye, hari benshi bananiwe kandi bari bagiye kugera ku musozo. Uyu munsi rero ijambo tubona cyangwa ijambo twabageneye twarihawe na Neema. Neema yavuze ngo nta muntu n'umwe ushobora kugukuraho igisuzuguriro cyangwa ngo akwambure umwambaro w'igiseba abantu bakwambitse uretse Kristo wenyine. Iryo ni ryo jambo ry'umunsi. Uretse Kristo wenyine, nta wundi muntu, nta n'ikindi kintu kibaho gishoboka cyakwambura umwambaro w'igisuzuguriro, umwambaro w'ibibazo, umwambaro wo gutukwa, umwambaro wo gusebywa. Ibyo byose niryo jambo ry'umunsi. Nta wundi wabikora uretse Yesu Kristo wenyine, ari nawe mwami w'abami, ari nawe mwami uri ku ngoma. Turi proud, we are very proud of confessing this
tuvuga ko Yesu akora kandi Yesu ariho kabisa Yesu ari bugufi ongera umwizere niba waratangiye kumuvaho ongera umwizere hari byinshi bigiye guhinduka ku buzima bwawe wowe urimo kureba kino kiganiro ijambo ry'umunsi Yesu Kristo wenyine niwe ubasha gukuraho igisuzuguriro ku muntu mu gihe abantu bamusuzuguye mu gihe abantu bamupinze mu gihe abantu batigeze bemera ibyo arimo kubabwira n'ibyo arimo gukora Yesu wenyine niwe ushobora gucinzira igisuzuguriro akakigukuraho reka nshimire cyane Neema mushimire ubutwari wagize nge nshimire ubutwari wagize yego urakoze unyemerere mfata uno mwanya wo kugushimira ubutwari bwa mbere wagize ni ubutwari bwo kumva ko nubwo umuryango wo kumugabo utagukunze n'umuryango wawe ukaba wakwanze kubera ko batigize bashima umugabo wawe ukaba waragumye hagati ariko wagumanye kwizera Yesu no kwizera Imana icya kabiri mushimira ndagushimira ko utigize ucibwa intege no kuba utwite umugabo agusiganye n'abandi bana ahubwo wo kumva wakomeza kurwana kugeza amagingo yangaduhuye Imana iguhumugisha kandi ikutiza amaboko yongera iguha undi maboko akomeye ikindi mushimira ndagushimira ko utigeze ubu umugore wiyandarika si inkuzi wenda ngo karitsi ubamo ndayizi ariko ikigaragara cyo niba uvuga uti umugabo yaransize ariko kugeza amagingo nta wundi mugabo mbana nawe ukabuta navuga ko hari undi mugabo wabyariye bisobanuye ko abana wabyaranye n'uwo mugabo ari bugifite bisobanuye ko nta n'undi mugabo mubana so Imana ikomeze ikwiyereke kandi ikunezeze nimero yo ni 078 kangahe 17 yego amazera 2 yego 291 078 amazerabiri 291 ibaruye kuri nde mukarugwiza Neema mukarugwiza Neema narenzaho nukuri abantu bajya bandika comment cyo tujya n'umuco wa kinyarwanda umbonye ku kiganiro n'ubwo numva wenda batukumuno ku kiganiro nkagira ngo wenda baramuzi ariko umuntu afata guharabika atakuzi ari ubwa mbere akubonye uwo muntu nko rero nta ndwara rwana cyo kimuceri kuko tena fatana igihumbu gwe abane sokari ahubwo aragutwa gusa kwandagaza gusa wowe izo nduru zawe Imana iramwe gifate kandi kangirira neza ushobora kunyanga Imana yanyemeye wowe ntagwanya ngo mbabare tukiranuke muri byose rwose tubana amahoro uko ndabizi ko uyu munsi akuba mbabaje nkanezerwa ejo akazo ndi hano ngiye Imana yantabaye amufasha uko yongiriwe neza n'Imana naho nte barabizi nta muntu wabura mfite icyo kurya ntawa kwambara ubusa mfite icyo kurya n'ukuri mwinde guhinde guhara bikabandi bwo utaza umuntu ahubwo musabire udafite icyuma nsabire yego ariko sinanda kurenganya uko icyo ufite n'icyo utanga n'ufite umutima mubi n'urama none surampi neza ntawe ufite ugatuma abandi ngo bamusebye oya usa Imana tubabarire twambike imbaraga ngende kwisaba Imana muri ino minsi inyambika igitinyiro amen kindi cya kabiri ubuntu bwa buganze muri nge amen umeze gukura mu ijambo amen nje mbifuriza kandi yagora koze Imana igumugisha mu byo ukora byose nawe gira iki kuremera kuko nawe nta gihe utaba worohewe urakoze cyane kunsabira umugisha ndabakiri umugisha ibintu bose bagenda bakuvugaho byose banaguza amaraso yayo kwambika undi mwambaro wera bwo kwizerwa mu bandi urakoze Imana igumugisha na Imana igumugisha hanyuma zeru nimero 20 tubasubiremo rimwe ni 078 17 2 2 9 1 mukarugwiza Neema niyo mazina ibaruyeho abagogwe mwese ahantu muri waba uri muri Amerika Canada mu Rwanda mu bigogwe hehe bararengera banza ndabazi ndabazi mureke dutabare rero niba koko bayitunze Neema nde ibibindekere abagogwe mwese ahantu muri amakuru dufite nuko mutabarana mureke dutabare Neema wacu abagogwe kazi mwese ahantu muri ndabakunda cyane abagogwe mwese ahantu muri ndabakunda cyane abanyamurenge mwese ahantu muri ndabakunda mureke dutabare abanyamurenge muhaguruke dutabare mukarugwiza Neema wacu abagogwe mwese ahantu muri mureke duhaguruke dutabare mukarugwiza Neema abanyarwanda mwese ahantu muri abarundi mwese ahantu muri upfa kuba wumva runo rurimi turimo gukoresha mureke duhagurukira icyarimwe dutabare Neema kubera ko Neema muri we harimo Imana no mu itangiriro bibiri ivuga ko Imana yaravuze ngo reka tureme umuntu mu ishusho yacu ase natwe mureke rero duhagurukire rimwe aba big energy mwese ahantu muri umva nimero ni 078
cumi na karindwi zere ebyiri kabiri icyenda rimwe ibaruye kuri Mukarugwiza Neema. Mureke dukorere umugisha aha dukoreye ikiganiro hitwa Umurishyo Arts Gallery hano Kimironko. Tubashimire cyane kuri serivisi nziza. Hanyuma reka mbwire Neema ngo Imana iragukunda kandi Imana iragutabaye. Urakoze cyane. Nayo wakoze cyane kandi urugendo ruhire. Urakoze Imana ikomere umugisha utagabanyije. Sawa.